Mukomere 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 cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire muri aka kanya akanya mfitemo iminota mike cyane ariko kandi nayo nshobora kugira icyo nkora n'icyo mvuga kubera ko akenshi ndabona twarashishikaye ndabona ko ibyo tuvuga ni bituri mu mitima imitima nimara kuruhuka rero ndahamya neza ko abanyarwanda kandi batangiye kwibohora batangiye kuvuga no gukora nicyo kintu yo mpamagara buri munyarwanda wese ariko kandi nibutsa abantu ko byonyine kuvuga no kuba tuzi amabi ya FPL ntibihagije hari indi ntambwe tugomba kugeraho ikindi maze ibigano bigera kuri bibiri mvuga ko abanyarwanda abitiri u Rwanda zangaruzwa muheto umuturage wa undi wo hasi agomba kubanza kamenya ngo yibavuze ngo umunyarwanda umunyarwanda nyirizina umunyarwanda ninde kubera ko hari byinshi cyane abantu bishukamo bibwira ko ari abanyarwanda mu byukuri akaba ari ku izina ariko benerwo abarufutse mu maboko batwereka ibimenyetso byinshi cyane ubwo rero ibyo ngibyo ntabwo nzasiba kubivuga kubera ko hari ibi bigaragaza ariko kandi mbere ko nanzika ku kiganiro cyanjye hari ibintu byinshi cyane nibaza kuko dufite abantu benshi cyane hano baza batubwira bati runaka uriya arababeshya uriya mututsi arababeshya uriya muta arababeshya ariko kandi hari ibindi bikorwa byinshi cyane batagaragaramo hari ibikorwa amajwi n'amashusho iyo mugiye mu myigaragambye ku marashene yatandukanye ku maradiyo yatandukanye abo bantu ntibaza ahubwo baza baje kwenyegeza ugashaka umuntu nk'uwo nko mu bikorwa umuntu nk'uwo wo mu bikorwa nko mu bikorwa tuvuge nk'igihe basenyeraga kwa Rwigara umuntu nk'uwo nta jambo yavuze nta n'ubutumwa yabahaye aricecekeye murabona ko FPL uburyo ikora bya bindi bijyanye ngo n'ubutabera n'ubucamanza bwabo bakoresha umuturage bashaka kurimbura umuturage wowe shinja mugenzi wawe bibaveho batazabakora ibyo twebwe twabakoreye mwarabonye muri gacaca uko bigenda uburyo FPL ikoresha umuturage mu nyungu zayo kugira ngo isenye uwo muturage mwarabibonye hari ibintu byinshi cyane nagiye mbona nkavuga nti FPL kuko u Rwanda rwase mu maboko y'abanyirarwo kubera ko ntabwo ari by'abaturage n'ibyashoboka mwarabibonye ubwo basenyaga kwa mirimo bikaba ngombwa ko ngo bajya gupima na DNA bakazikura bakazura ibyo ngibyo mwarabibonye ibyo FPL ikora uburyo iteye abishuka ko babandi bafite utuzuru twa nyororo tutameze nk'utwa mako bose bari kwibeshya mwarabibonye rero uburyo FPL yabomoye imva ya mbonyo mutwa aho bayijyanye ni mwebwe muhazi ntimumbaze ibyo ngibyo ni FPL bene abo bantu abandi benyegeza n'abogeza ntabwo ubumva muri icyo gikorwa kubera ko baba nyine babagushijwe neza ibyo byakozwe mu nyungu zabo uwo muntu agahindukira kaza akakubwira ngo muri kumwe muri opposition mwabibonye uburyo cyuma yagerageje kurwana ku muturage wa wundi yita ko ari umunyarwanda mu byukuri ko bene u Rwanda barahari bafite aho bicaye murababona mu nzego nabona mu bikorwa byose bitanga akaryo k'ubuzima umuntu agomba kubamo bibabonamo ariko iyo cyuma avuze ati reka nkore umurimo mu byo nige bamubwira ko n'uwo yiyitirira umurimo mu mbwizi ukuri ahangaha nicaye ntabwo nigeze niga ibintu ngo ngiye kwiga ngo itangazamakuru ngo ngiye kuvuga ngo amadiskuru oya ntabyo nize mvuga akandi ku mutima none umuntu yamaze imyaka ababyeyi baramurihira arigararangiza barangije bati cyuma rero ukwiye impamyabushobozi cyangwa se impamyabumenyi ko wowe uri ubonye umutsi urupapuro rw'umutsindo rw'uko uri umunyamakuru akora amateleviziyo atandukanye mu gihugu abantu baramunze barangije bati uyitirira umwuga wowe kubera iki kubera ko cyuma ntabwo ari muri ba bandi banyirarwo ntarimo ari muri class yo hasi ari muri ba bantu badafite ijambo kabone n'ubwo ufite ubushobozi ariko ntabwo ubarirwa muri ba bandi ibyo mwarabibonye ba bandi benyegeza ntabutumwa muzabumvana mwarabibonye rero kwa Rwigara ko barashe baramwishe barasenye barasahura
cyuma nuko babigenje none ubu bari gusenya cyuma ari mu ari mu mwobo mwarabibonye kwa Rashid n'umwarabu wari waramuhaye inzu yo kubamo yategetswe kubomora mujye muri aburiya bugome hari ibintu byinshi cyane tureba ariko tukumva ko bitambutse akenshi tukumva ko ntacyo bivuze byo mwarabibonye mwibaze mutese muvuye muti kuki aba bantu kenshi cyane birangira bashenyeshejwe amazu bimuwe kangondo mwarabibonye ubugome bwo kurimbura umuntu kamurimburana n'ibyiwe nibirango byamurangaga ibyo mwarabibonye ningero nyinshi cyane ndashobora kwirirwa mvuga kuri FPL abavuga ko ari abategetsi babo ibyo ngibyo nakazi kabira bareba ariko iminsi ahiri kujya nitwemerera gucinya inkoro nitwemerera kwambaza ntabwo bishoboka nta nubwo byabaho ibyo ngibyo babyumve babyange babyemere iminsi yo igomba kubihindura hanyuma rero ku ijambo ryanjye n'undi ry'uyu munsi ndagira nti irinde abenyegezi n'abogezi n'abogezi cyangwa se biravana n'uko amasaku yanjye agenda irinde abenyegezi n'abogezi abenyegezi n'abogezi hari utu video twagiye dutambuka utuwode twagiye dutambuka ati Jean Paul wowe wambaye umututsi we timwe muri abagome ariko uwo muntu twibuke neza ko uwo muntu nta handi hantu ushobora kuba umunzi cyangwa ngo ajye kumugaragaro avuga ibyo bintu uwo ntabwo ari muri babandi baca ku ruhande barwanya ya guverinoma akakwereka ko Jean Paul ari mubi cyane kugira ati nibyo koko guverinoma yakombye kubiriho tari ko se tuwo Jean Paul nyamara abicanye uyu munsi baraganje barayoboye uwo muntu turamwumva ku ijambo yiyama nk'umuntu cyangwa yikoma umuntu muri babandi batanze abene gihugu babandi bagiye kuvuga ko mu Rwanda abantu batishwe babandi bagiye kuvuga ko mu Rwanda ibintu ari amahoro umuntu ntawe tumwumva nta na hato iki kintu abanyarwanda bagomba kujya bacyumva ati wowe ati Jean Paul n'umugore we ati n'umugore ati gute mushobora kujya muri guverinoma nyama yo guverinoma yarabahamagaye nta numwe wabonetse ngo azasimbure Jean Paul cyangwa simbure umugore kwa ngo bataba babiri muri guverinoma icyo kintu simbizi niba ibyo bintu mujya mubitekereza kwiyahura umuntu akiyahura agatanga gatweke ukavuga toya ati natwe ati ntibyumvikana ukuntu ni muwe cyangwa ukavuga ati nta kuntu Jean Paul n'umugore mwakwiyahura mugatanga udutwe twanyu natwe duhari muraturyamereka natwe dushaka kurwana urwo rugamba oya ntabwo ariko biri iki kintu rero naracyumvirize ndavuga nti iyi guverinoma ntihemba iyi guverinoma nta misoro ifite iyi guverinoma n'abantu bitanga kugira ngo bashake impinduka ariko abenyegezi bakaza ati reka ati ntibishoboka ati mwe nimubona ko ari iby'umugabo n'umugore none se niba we n'umugore wawe mudahagurukanye bikaba byarananiranye wowe uhagurutse bitwaye iki wowe uhagurutse ntabwo ari icyaha ugize amahirwe umugore wawe nawe yagufasha ugasanga ko musangiye amaraso n'ibyiyumvira hari abantu benshi cyane rero bashaka kwigira ibyo hari benshi bavuye muri Afurika mu Rwanda baraza bagira hano baravuga bati ibyo tuvuyemo mashyamba tuvuyemo isayo akaga tuvuyemo magereza tuvuyemo gihe kiragiye sinzongera no kugitekereza hari abantu bameze uko bati jyewe amahanga nzageramo nzatangira ubundi buzima ntangira ubwenegihugu bushya abana banjye mbatoze ndetse ntibazongere gutekereza u Rwanda hari abantu bameze uko gihe sinabibarenganyiriza kuri njye ntabwo nshobora kubona abishyigikira ariko kandi n'uburenganzira bwabo bafite ibyo babonye none hari umuntu wavuye aravuga ati jyewe uko byagenda kose ntabwo natera abanyarwanda umugongo uwo muntu nawe arabizize niko ba nta munoza nyambabwira ikindi nacyo akaba ari abantu rero bashaka kuba abo kogeza gusa ntarebe ibiri gukorwa njye narababwiye umunsi umwe nigeze kubabwira ndababwira nti nivyo koko ibikorwa amashyaka imishinga amashyaka cyangwa se guverinoma bifite nibabanze bashungure barebe hari utuntu duto duto cyane umuntu abakeneye kuruta ibindi bintu byihutirwa muri mwese ntawe udaca inzara
ariko uko waba bosi kose udafite kakuma gaca inzara cyangwa udafite urwembe rwo guca inzara cyangwa se igisu cyo guca inzara byanze bikunza ku kantu karakenewe uko byagenda kose karakenewe ibyo ngibyo n'urugero mbahaye bw'utuntu duto cyane mu buzima ikindi uko waba uriho kose uko waba umeze kose mu buzima uwo waba uriwe wese ntushobora kuvuga ngo uvuge umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu utariye ibi bintu rero nibyo mvuga nk'abane hari abantu bashaka kwageza ibintu gusa ahubwo icyaba akaba ari cyo ngicyo nta n'umuti bashobora gutanga hakaba n'abandi bogeza barwanya gusa ariko nta gisubizo nta n'umuti ibintu byagenda bite ko igihugu cyo abanyarwanda kwa ngo bazongere gusubirana igihugu dufite abantu bateye ikungu kubiragoye biragoye hari abantu benshi cyane bavuga ati jyewe nacitse intege kubera ko nari niringiye ibi bintu nzi ko ari cyo mugiye kugeraho none dore aho naho uwo muntu aba yibeshye kubera ko ntiwigeze ugaragara ngo umusanzu wawe uwerekane hakorwa iki mu bintu rero mu ngamba ndwana ingamba z'abantu benyegeza jye nshobora kwakira message zitari munsi zibaye nkeya mu cyumweru zaba munsi y'ijana na makumyabiri nari maze iminsi nsoma ubutumwa nkabyitegereza nkareba umuntu nkareba nimero ya telefone nkabyitegereza hari umuntu ukunda kunyandikira ntabwo nshatse kumuvuga nkareba ubutumwa bwiwe aho buganisha nk'abantu ngomba kwitonda kubera iki umuntu utazi kuri telefone aguha message ukake ndetse agakomeza kugusunika akoherereza ubutumwa akoherereza ibintu akwereka uburyo ibintu bigomba kugenda ariko uwo muntu ukaba utamuzi ntuzi urwego akoreramo ntuzi niba ari intore ntuzi niba yaratumwe ntuzi niba ari umuturanyi wawe ntuzi niba ari iki kubera ko telefone aka kanya umuntu ashobora kukubwira ati gende mu Rwanda atari mu Rwanda yicaye hano inyuma y'inzu ibyo n'ibisanzwe banza utekereze ngo uyu muntu ninde mbere yo gufata ikintu ngwite ugishyigikira ngo nibyo ngo runaka yavuze ibyo hari ibikorwa byinshi cyane byakagombye kwerekana umuntu nyabantu bahagurutse hari abantu bafite amashene atandukanye bagira abatumirwa buri munsi uwo muntu nturamwumva n'umunsi n'umwe ngo yigaragaze none umuntu azanye ikintu agikubisa aho ngaho abandi murakiriye ati nibyo koko nibyo uyu muntu tumurwanye ibiki n'ibiki uwo muntu ntagaragara hakaba n'abandi bagaragara ariko mu by'ukuri bo bakuye agahukunya bavuga ati tugomba kubisenya tugomba kubarandurana n'imizi hakaba n'abandi nabo batujuragiza kubera ko bafite amafaranga bafite imitungo ibyo avuze bigomba kuba ari ibyo ngibyo umukene ntagira umuryango ubundi wowe bakakureba nk'icimbwa yanze ikintu cya mbere ngomba kubwira abantu nibabanze niba wumvise ikintu banzuga ati uyu muntu ninde tumuzi hehe uyu muntu tumwibuka mu bikorwa ibi n'ibi uyu muntu tumuzi ahanana uyu muntu tumuzi ingendo zi uko bimeze noneho ubone kuvuga ko umuntu ibyo yavuze bishobora kuba bifite ishingiro ariko atari ukuza gusa ngo akaudio katambutse akaudio kuri umuntu akirikode ngakoreza kagasirikira bafite umuntu bashaka kwibasira ibyo bintu abenyegezi n'abogezi n'abantu byibura n'abogezi abogezi ashobora kugusupporting ikintu nubwo kitaba ari ingirakamaro byihutirwa ariko ari ingirakamaro mu kindi gihe ariko umuntu wenyegeza akajyaho audio igatambuka yibasiye umuntu runaka agukangurira ko uwo muntu ibyarimo byasenyuka uwo muntu mwitonde ejo bundi nubwo twavuga ku kibazo cy'andimbati bagize bati uyu muntu yavuye mu majyepfo niba ari mu majyepfo niba ari hehe araza niba avuye za gikongore araza aje gusaba akazi ari umwana ariko abantu n'uyu munsi hari ikintu birengagiza kwibaza ese muri za audio baba yarekanye amazina y'uwo muntu n'akarere yafatiyemo indangamuntu kubera ko kanya indangamuntu kuyiswapinga ku kanya bakabyatura bashatse banamugena wa 12 bakerekana neza aho yavutse hari abantu twavukanye ndashobora kubeka imyaka yanjye
hari ibigo bya primary nizo na secondary ndashobora kubeka imyaka yanjye hari ababyeyi babyara imwe na mama ndashobora kubeshya none se uwo muntu ibintu bije bakabikubitaho ngaho abaturage ntibakore iperereza ku giti cyabo ngo byemezwe uyu muntu yakuriya yavukiye aha ni mwene naka nibyo koko cyangwa se niba ari n'imfubyi akaba afite abavandimwe cyangwa se umuryango nawe ukaba wabyemera ariko kuba FPL ishobora kuza ikatsindagira umuntu ati vuga ibirye hariya muri kiriya gihugu ko umuntu yavuga ibintu rwose byo guca agatwe abandi cyangwa se yica agatwe ibyo ndabyumva ariko atari za ntumwa za rubanda nka wa mugore wa wundi we amenye ko burya yamaze kwicubura kandi buri FPL nyine igiye no kumwirukana niko bigenda ngo umuntu arimara kubona ikibazo gishobora kubonona diplomasi ati we ni wabyononye uzabyirengere niko bigenda ucyuma ngo ragahiriye ngwiyare ibi bintu rero ndagira ngo abantu mubanze murebe neza ntuje kwanga umuntu kubera ko akaudio katambutse ndije kurwanya umuntu kubera ko ari umuntu washyize akaudio ibyo bintu ndumva ari cyo kintu abantu bagomba kujya bakurikira abantu bakiga gukora analyse zabo pana kubona ikintu cyari cyo cyose kije kubera ko ukizanye n'umunyamafaranga numunye politike wazo numunye politike ubundi abene gihugu nibarangira ngo bakurikire ntabwo rongiye gutinda kubera akaryo numwanya nari mfite ariko igikuru nuko abenyegezi nabogezi ni ikintu ugomba kubanza ukamenye ko umuntu ntabwo ashobora nabwo gutinya gutanga igitekerezo ngo engo nimbivuga ngo barandeba nabe ikindi niyo umuntu atanze igitekerezo kwihuta uvuga ko ngo umuntu ari gukorera Kigali ari gukorera FPL no ntabwo ari bwo buryo bwo guhangana n'ikibazo kiba cyabajijwe ahubwo tanga igisubizo uvuga ati ibi bintu bihagaze uko bimeze uko hari n'abantu bafite imitwe igoye kumva no gusobanurira nka bamako yabo nabo bariho yabo nabo mubige mubamenye mvuye muti abangaba biteye murakoze rero kandi mugira amahoro y'Imana muramuke aho batarabyuka kandi mugira umunsi mwiza bamaze kubyuka ibihe byiza turi kumwe n'umukunzi wanyu mako tuzongera muri iyi weekend ndabona ko nshobora kuzaba mfite akaryo Imana nibikunda bye.